Nongeye kubasuhuza, mbahaye ikaze mu mategeko y'umuhanda. Twari duherukanye, reka tuganire kuri ibi bibazo by'uko feri z'imodoka zo mu muhanda uko zigomba gukoreshwa. Ubaye uri mushyashya wakanda subscribe kugira ngo tujye dufatanya, igihe cyose na uploadinze videwo ujye ijye ihita ikugeraho mu buryo bworoshye, wibuka no gufungura inzogera kugira ngo igihe cyose iyi videwo na uploadinze ijye ihita ikugeraho. Reka duhere kuri iki kibazo cya 47. Uburemere ntarengwa bwemewe ntibushobora kurenga rimwe cyangwa kabiri cy'uburemere bw'ikinyabiziga gikurura n'ubw'umuyobozi kuri romoruki zikurikira: A. Romoruki ifite feri y'urugendo. B. Romoruki idafite feri y'urugendo. C. Romoruki itarenza kilogarama 750. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mu by'ukuri igisubizo cy'ukuri ni B. Romoruki idafite feri y'urugendo. Tujye kuri iki kibazo cya 48. Ibinyabiziga bifite ubugari bufite ibipimo bikurikira bigomba kugira amatara ndangaburumbarare: A. Metero 2 na santimetero 10. B. Metero 2 na santimetero 50. C. Metero 3. D. Metero 2. Mu by'ukuri ahangaha igisubizo cy'ukuri kirimo ni A. Ni metero 2 na santimetero 10. Tujye kuri iki kibazo cya 49. Nta tara na rimwe cyangwa akagarurarumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri hasi y'ibipimo bikurikira kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye: A. Santimetero 30. B. Santimetero 40. C. Santimetero 50. D. Metero 1 na santimetero 55. Mu by'ukuri aha ngaha igisubizo cy'ukuri ni B. Ni santimetero 40. Mwibutsa gukora subscribe, wowe utari wakora subscribe uri mushyashya kuri iyi channel. Reka tuze kuri iki kibazo cya 50. Iyo ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri mu burebure bwacyo, ariko ibi. Ntibikurikizwa ku matara akurikira: A. Itara ndangamubyimba. B. Itara ndangaburumbarare. C. Itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma. D. A na B ni ibisubizo byose nibyo. Mu by'ukuri aha ngaha igisubizo cy'ukuri ni C. Itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma. Sawa, mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane.